Kanda TV imbere yawe. Kanda subscribe kwa Ndanda TV. Turi mu bukwe bwa Cadeau na Rebecca umuyobozi. Nda wabonye nkumyo umuto. Swayibon. Aline shows ndahari gombaneze. Kwata ubukwe foro. Mugire for makeup ngiye kunyagira. Ati niwakira ibihamya ati nyemerera shimangira urukundo shimangira urugendo duteruye imbere y'imbaga imbere y'imiryango imbere y'abahamya benshi ati ngutangarije ko nzagukunda ingombe ijana ati nzaharanira ko ibikunezeza bidatuba nzaharanira ko umunezero wawe udacubangana nzaharanira ko ibihe ibihumbi amashyira impundu yabyajyanaga n'iki kimenyetso ati nyemerera nongere nkugwe mu bijyano umukunzi wanjye nkubwire yuko uyu munsi dutangiye urugendo. ndatirwa abahizi tuvuge karimena ndavuga karimena imena y'urugamba ndatirwa abahizi tuvuge karimena kariwe rutayobera n'uw'ingenzi mu b'imbere uw'inemaru
twaje kugutaramira Rebeka wacu twaje gukesha ibirori twaje iwanyu ndahazi ni kwa Rutikura mu gihumbi rwa Nyirimirima inka bitaremera umwimirizi waje kugutaramira Rebeka wacu twaje gukesha ibirori twaje namuhaye amashyi y'ubwunge bw'ukagira Ebera bakujyanye Ebera bakujyane Isa yemeye bantu Rebeka wacu amashyi y'ubwunge Ebera bakujyane Ebera bakujyane musore w'ikirenga Cyusa ati
bimenyekane ko kuri uyu musozi hari umuntu uhobeye undi. Ati umukunzi wanjye nari mukumbuye ngo tuzahure kuri uyu munsi, ariko iyo abari njye nari kuzava ejo, ariko ukuntu yihuse. Ariko birumvikana nyine, ati mukunzi wanjye, ati niwakira ibyiza bihumura neza, ati niwakira ikimenyetso cy'uko umutima wanjye uzakomeza gukumbura. Mubwire yuko umutima wanjye uzakomeza kumukumbura naho turi kumwe, atari ko nzakomeza kubagarira urukundo dukundanye, kugira ngo ibihe bihumbi Kristo azagaruka gutwara itorero tugikuranyije nyine nk'akagozi k'inyabubiri. Ati umukunzi wanjye akwiriye ibyiza bisaga, ati muntize. Atuteze ikiganza
iwanyu ndahazi ni kwa rutikura mu gihumbi rwa nyirimirima inka bitarembera umwimirizi twaje kugutaramira Rebeka twaje gukesheri twaje namuhaye amashyi y'ubwenge bw'ukagira Ebera bakujyanye Ebera bakujyane Isa yemeye bano Rebeka wacu amashyi y'ubwenge Ebera bakujyane